Ntabwo mvukana nawe, ntacyo mpfana, ku buryo wakora imyigaragambyo mu rugo rwanjye. Sawa. Mbese nagutumye imeze ite? Boss, uyu munsi byatwatengushywe kabisa. Iki? Byapfuye finale. Nk'ubuki? Twari tumufite. Oh? Twabuze igipimo gato cyane, ntabwo wabyumva. Wowe wakigira we. Ariko boss, reka mvuge ukuntu byagenze. Twebwe twari twamufashe byarangiye, twari twamaze gutambika ingega y'igiti mu muhanda, tumaze kubona ko tumufite birangiye, habura gato cyane. Ako kanya twagiye kubona tubona imodoka iduteye amatara, ubwo na essence twari tuyifite, akabido ka essence. Ngo iki? Tugiye tuzi ko tugiye guhita tumutwikira. Twabuze igipimo gato cyane. Twebwe ko tugiye guhita tumutwikira. Ntabwo ndimo kubyumva. Ku munsi wa mbere sha. Imodoka yahise idutera Ku amatara. munsi wa mbere. Turangije duhita Ku munsi wa mbere wowe gukora. Wese iki? Nta kindi twari gukora rwose. Byaducanze rwose kabisa, ihangane. Nta kindi twari gukora. Uzi ko napfugira we. Bose, nta kundi cyari kugenda, ahubwo noneho tugiye kuvugurura, ubu noneho tugiye kuvugurura neza kwisubiraho bya kabisa. nyabyo rwose. Bose, nta Rwose kindi reka nari gukora. dukontorore. Ubwo bushaka bwo Nta kindi nari gukora, boss. Wewe. Nta kibazo rwose, ariko Uzi ko nihita murangiza. Nihita murangiza. Twari byarangiye, noneho tugiye kubivugurura, boss. Reka tubihindure Noneho rwose. tugiye kubivugurura, nta kibazo. Reka tubihindure rwose. Nize bite? Genda mbatumye umunsi mugende muyice. Nta kundi twakubita. Ariko boss, umva, reka manze mubwire, umva, reka manze mubwire. Iki? Urambwira iki? Waduhaye akazi. Iki? Umara kuduhereza akazi. Ntabwo Ntabwo ushaka kurusha amarere. Niba twabasha kuba yagenda nabi, niba kuba yagenda nabi, ntabwo wabasha kuba watubwira utubwire. Ushaka kutwicira ahangaha, ushaka kutwicira ahangaha. Twe tugukorera akazi. Reka mbabwire. Twe turabicanyi. Ntacyo. Niba uri umwicanyi, natwe turabicanyi. Okay, twumvikane. Oya, uretse, oya, uretse. Umva. Oya, ntabwo Njya menyana gake papa wawe, uko byagenda kose. Oya, uretse, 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 uretse. Genda gake. Uko byagenda kose, Uri mu matwari. tuze tubashe kuba twaganira. Twuganire tumurangize. Hano uri mu matwari. Niba misiyo yabashe kuba yapfa, waduhereza irindi hirwe. Okay. This is very dope. This is very dope. This is very dope. Tesha peti. Uramara icyano sha. Gukira mu ishyamba ho. Uratuzi? Reba n'ibyangombwa gato. Urabibona? Ufite ubwoba bite byawe? Twe dushinzwe umutekano ni kurwanya ibiyobyabwenge. Urabizi neza we sha peti. We, musaka ofisiye vuba vuba. Ah, c'est mon petit. Le petit. Anafande umupeta mu biyobyabwenge barareba kokayine ameze nk'uyicuruza, iyi ni nyinshi cyane. Aratwereka indi we peti. We mushenzi. We Caritas twagiye tugende tugende. Caritas we. Nta muginga. Afande, mubabare rwose, afande, mubabare. Ahubwo uzi kubona abagabo bafite inda wagira ngo baratwite, ukabona afite inda yageze ikigira wagira ngo atwite impanga, ugategereza akazabyara ugaheba. Ese keri uraba ari abagabo ubundi ziriya nda baba bameze nk'abagore batwite, undi wagira ngo zironkwa tu, kuko ziriya nda si gusa, ahubwo icyo basigaje ni amabere gusa. Nabonye abagabo bafite inda, amabere niyo ntarabona bazana, ariko baba bafite inda wagira ngo baba bafite impanga. Ariko koko maye, uzi ko ngewe mbonye bari abagabo batwite mbareba nkabatinya. Bizi noneho ngo bageze ahantu haterera bagenda bahumeka insigane, ngewe ngira ubwoba bwo kubegera. Kera rero njye kamwibira ibanga, wajyaga umbwira yuko ukiga wari umuhanga, sibyo? Kandi wambwiye yuko udakora ububoyi wari kuzakora iperereza. Ngiye kukubwira ibintu ibi bitatu uzakora ubona umugabo azamuka nyine, yaba umwe yaba babiri, uzabegera. Urumva kwa kundi nyine bagenda bajya, nawe ujya ubyumva, umubaza uti se iyo nda yawe izavuka ryari? Urumva, ese ujya ugira ibise? Ese kwa muganga ujya kwipimisha ngo warebe aho igeze kugira ngo uzayibyare? Cyangwa se umubaza uti nijoro iyo uryamye wumva yonka, umenye uko bimeze, ushire amatsiko. Ariko maye, burya uzi ko nyanga nubwo uzi ubwenge ntabwo we wabongeje. Ari abagabo umujinya baba bafite bari guterera ibyunzwe byashutse, umva byageze hasi imyenda yatose, none ngo nzabegere imbabazi. Buriya gukubise ngo umwe wahaguruka. Ubwo ni iki se? Uriya muntu wahaguruka. Wahaguruka nyine. Umva reka nkubwire, ushobora kuba unduta mu myaka ariko ntabwo ushobora kundusha ubwenge. Njyewe rega nzi ubwenge. Ntabwo nshobora kubegera, ndabatinya shwe. Hari umuhanzi umwe wavuze ikiro cy'ubwenge ni nk'ubusa imbere y'irobo y'amahirwe. He, umva, uzagende noneho nimba wowe wiyaminiye uzagende ubambarize, cyangwa tuzagende turi kumubabaza. Ushaka kumenya uko baba bameze? Wincuka rero, umva, uzampe urugero, kora ndebe urutavuga numva. Bihagarikira aha, urumva? Ujye umenya ibyo abagore batwite rero. Ako si undi ubundi bimaze kuhasanga, uzi ko twigeze nk'aho turi ba bosi. Iwe dore umugaramo w'abakozi, ibaze bahageze zino tugenda tujya mu kazi, gira vuba. Ngo batwice. Umusaza. Noneho reka tujye mu kazi. Gerayo. Uwo ni bosi. Ibyerekezo waranyumvise, ndakomanga ntumfunguze, ariko si urwaye ikiwe? Umuntu aba yinaniwe ikintu cye cyanazi nacyo kikaza kimwitanga. Se bosi, imodoka iri? Imodoka se urayishakira iki? Eh? Nukuje n'amaguru kandi nari nzi ko njya kuzana imodoka. Imodoka nyisize mu kinamba bari. Eh? Se bosi, mu kinamba ni mu igaraje? Ariko bite byawe ubundi se uyoboye gutandukanya ikinamba n'igaraje? Ikinamba naho bogereza imodoka bakayikora amasuku yose, mu igaraje naho bayifunga bariho bayikora. Ibyo bintu ni ukuvuga ko unaniwe kubitandukanya. Ese ko utayizana basi nanjye nkayoza hano ko hari amazi, sinkaye sinajya nyoza ayo mafaranga mukayampa. Zamu, wowe unyegereza imodoka nkayigendamo n'umwanda wawe wowe. Oya ohi, uzabanze wiyoze, sibyo? Ukarabe neza, ugire isuku, umese n'imyenda ahantu hose, n'ibi bishwangi ubimese ubyanike byume. Nurangiza uzaze nguha akazi ko kujya unyegereza imodoka, banca 10,000, yenda njye nguha nka 2 cyangwa 3 byo kubinywera, ariko uyu munsi ntabwo wanyegereza imodoka ufite. Buriya njye nsigaye urangira isuku. Uraho nazi hano ngasanga mugira isuku. Nanjye uransigaye nanjye ngira isuku. Urabona ko naje muri urugo nyine rugira isuku, ariko buriya nanjye nsigaye ngira isuku. Ariko buriya reka nkubwire, buriya ikintu cyitwa guhora woga ntabwo ari cyiza. Buriya urabona uno mubiri, uyu mubiri hano nyine ahangaha buriya ariko bitangaho urugero kuwawe hato utagira ibyo uba uriho wikura ukabikiramo. Uyu mubiri buriya ufite agasashi. Iyo uhora woga buri munsi buri munsi buri munsi, kwa kundi mwikuba mugira gute, mwiyoza buri kanya karagenda kagavuvuka, ugasigara urwaye ibintu bimeze nk'ibishiha byo mu maso, wagira ngo nyine ni ibintu by'ibiheri. Niyo mpamvu buriya namwe mumeze kuriya muhora muzanye turiya duheri, ni ukubera buriya ko niyo mpamvu mujya mubona ngewe noga rimwe mu mezi 2. Burya umwanda wose ugira ni uko ngo koga ari ibintu bibi cyane ngo bituma uruhu rw'umubiri rushira. None se ubwo rushize nakongera nakura hehe urundi? Kandi niyo mpamvu nuka na nyoko usanga kwinuka kunuka. Ntabwo nkinuka. Aza byihorera. Ntabwo nkinuka, nsigaye noga. Ejo bundi nagiye koga rero muri Nyakagezi. Noneho mpageze muri Nyakagezi. Muri Nyakagezi. Narikubye abantu bose umva baba bati dore kabi, bavuze induru. Batari harangiza ibidukikije. Bavugije induru, bamaze kuvuza induru. Ureba se ukuntu nsa neza. Burya reka nkubwire, koga ni ibintu byiza, ubundi wagombye koga buri munsi. Burya n'abavugabutumwa n'abapasiteri, burya kirazira kujya ku ruhimbi ujya kuvugira Imana wavuye muhira utoza umubiri wose, kuko aho harya haba ari ahera, uri umutambyi ugiye gutamba iby'Imana. Ariko bosi uravuga koga, nese tuvuge ko amazi yoga mu rugo ari amuhanagura ibyaha? Oya, ariko akagenda afite isuku. Ntabwo wajya imbere y'Imana ngo ujye kuvugira Imana ufite umwanda. Unase hari urusengero rurinjiramo ngo bakwemerere n'umwanda wawe, hari aho wajya bakakwemerera? Bose banyemerera. Aya badiyakoni bagusohora. Zampura uruhushya buriya uzampa. Ariko se cyanazi cyaranyuze ndatambuka kikanyitambika aho byose kikanyitambika. Bosi we nzagushobora ariko koga. Kagenze neza, kagenze neza, twakoze neza akazi. Twamurangije se? Ntabwo twamurangije. Ntabwo twamurangije. Dutegereje turamubura, tumaze kumubura turavuga ngo ntabwo turi bukugaruke mu maso nta gikorwa na kitwo dukoze. Twajya gukora icyo twakoze cya mbere, twikijije umuzamu zamuwe twamwishe, ku buryo no ku munsi w'izuba ntabwo Imana ishobora kumwemera, ntabwo azabona. Reka nkubwire ibyo nabakoresha, ni mwarabibonye. Twarabibonye. None se buriya agarutse? Ntabwo ashobora kugaruka ngo Yabonye mu maso. Rwose ntiyagaruka. Bamwica yabonye mu maso. Ntabwo yatubona. Natwe turi abamama. Twagiye twambaye maso bose. Umuzamu twamurangije kuko twamaje kubona ko mu bibazo dufite uriya muzamu yari arimo yagomba kuzagira imbogamizi. Ubu boss wacu hari ahantu yabashije kuba yatinda, ariko twavuze ngo ntabwo tugomba kugenderaho nk'abicanyi kandi wizera uhaye misiyo. Nabonye ufite ubukana kurusha abandi bose. Ndakumva boss. Nagutoje nwijeye. Yego boss. Urabyumva? Ndakumva boss. Ndakumva boss. Niyo mpamvu ngewe nkwizera. Yego boss. Urumva? Yego boss. Ibyo umbwiye reka mbyemere. Yego boss. Ariko nimba umbeshya. Ntawe nkubesha boss. Ntinakwica uzanyica. Ariko ntazongere kurengera. Urabyumva? Ndakumva boss. Tuzihorere njye nawe. Ndakumva boss. Sawa. Akazi kawe kukajyaho kuri misiyo kugakora neza ni biri mu nshingano zanjye kuko biri mu masezerano twabashe kuba twasezerana. Icyo mbifuje boss. Gukora akazi neza. Tuzakora neza nk'uko ubyifuza. Ariko muri ino minsi ntabwo umaze iminsi mukora akazi neza. Urabyumva neza? Yego boss. Ariko ziriya ni imbogamizi zabashe kuba zaba. Ariko nakubwiye ko ntabwo bizongera byongera kuba. Tugiye gukosora akazi nta kibazo kandi uzishima boss. N'umushahara uzawongera ahubwo. Urumva? Yego boss. N'umushahara ugomba kuwongera rwose. Uzanabongeza. Ntacyo bitwaye boss. Tuzatembera bishimishije. Okay. Sawa.